Che. Warunaniwe. Ntabwo ari cyane. Ah no mu rugo rero. Kuremereye bite kuze sawa unasuze no mukoko itwa Catherine. Nice to meet you. Sheri itwa Kieffa ikuze wanje turabana hano. Okay, I'm going to go to honey. Honey. Iri joro wanshimishije cyane. Ako mfite ikibazo kimwe. Ndambiwe guhora ntendekana mubyara wanjye. Ariko jibe twamenye imbere yawe. Hani ndabizi. Nanjye urabizi ko nkukunda kandi cyane. Niyo mpamvu rero ngo nanjye na Gilbert ntago bishimisha. Hari nta kintu uzigera umburana. Ntiwemera ko dukunda. Isundi Gilbert agira umugore. Aho yarapfuye. Okay. Okay.
Emily. Gatamura mwibuka. Gatama. Gatama we. Ko ndi twiganye muri tronko mu gitwe. Eh. Ko musore wigango ari cyacu. Igusha yarayitabye imana. Yazize iki? Aksida ya moto. Yo. Asigaye nyine nibihangane. Anyway, tusubire mu kiganiro cyacu. Ariko kati. Ko numvishije ko bari abatipe aribo bishe umuryango wawe. None nkaba mbona utangiye kubikundishwaho. Ubwo nushaka kuzakora icyaha cyo kwihorera. Ibyo nabyibagiwe kera ngese ko mpacaha kwikurira iby'inyuma. Kati, ikibazo cyawe ndakizi. Gusa jyewe nk'umupolisi ngomba gukoresha ibishoboka byose nkamenya uwishe umuryango wawe. Kandi ubyizere. Okay. Waba ukoze n'ukuri. Emily, reka ngende. Mfite gahunda nyinshi kandi nshaka Ntabwo ndi kubona kandi nta n'umuntu n'umwe uri hano. Uyu niwe sheri wanjye nifuzaga kubereka. Nifuza ko yazamba iruhande igihe cyose. Naba ndi mu bihe byiza cyangwa ibibi, ku Imana izaba inshoboza. Katerin!
Mary. Kati, why? Why any ibibazo? Kati, ibi ibibazo. Kati, urabutisha umuntu. Shabisa nabyo. Ngombuki imigambi yange irampfubanye ariko ibyo mbuye nabyo ntagahuko mama yange kati birabi byuya ntibiba maraso ariko kati erega nawe usiga ufite imico mibi usiga ukundana n'abahungu benshi urafata Kati? Catherine? Oui. Rwanjye niki cyaguteye gukora biri basima amahirwe ya nyuma ntabwo ubizi ko ari wowe nkunda gusa Catherine Chris ndekura singushaka afi yanjye jya kure yanjye baya Catherine ntabwo wabikora ubusuragira ngo njye hehe singira ikosa nakoze nsaba imbabazi
Eugene. Wasubiza bro. Brother, uyu ni kopine wanjye. Mogarongo. Yom ko tuziranye. Aho. Ahantu muzi. Nose wana ahantu muzi. Jye nubwa mbere nkubonye. Utuye he? Wanjye yitwa Sumani adutuye mu Biryogo. Sumani mukobwa muto nari mwitiranyije. Sinakomeje kuzana umukobwa hano. Wewe wagiye ibyo nakubwiye. Ubwa mbere n'ubwa nyuma kuzana abakobwa. Urabyumva? Alouette, je te plumerai les ailes, je te plumerai les ailes, et les ailes, et les ailes, et le cou, et le cou, et les... C'est une carrière. Ugomba kwihangana ugrafe ntabwo ajya yizera abagore. Hari inshuti yigeze guhemukirwa n'umugore bitewe nawe. Nta kibazo kandi ntubigireho ikibazo, ntacyo bimuhaye. Cheio de chave, porque é muito duro. Thank you.
Habaye iki? Yari arimo arota agenda. Sinzi nakubwiraga. Sinakubwije kuzana inda ye hano mu mujyi wanjye. Niba nakubwiye kuzana inda ye hano mu mujyi wanjye. Turujyane.
Ese ubundi njyanye hehe? Shaka kunsobanura urinde washaka kunyica nganyica nganyica wankunze kugira ngo wice mukuru wanjye gitangira kugukunda nari mfite impamvu nari mfite gahunda yo kwihurira mukuru wawe yarampemukiye cyane yanyiciye umuryango yica sogokuru wanjye yica na papa bari kumwe n'inshuti zabo niyo mpamvu ugomba kwihorera kandi ugomba kubigeraho ko mukuru wanjye rewishe abo bose ndabizi neza kandi ufite gihamya Winyibutsira nshinzi y'umukobwa icyamunyereka ngo nkwereke ikintu mukorera cyabaritse gutugashira iwanjye Kieffa wakimvisha ukuntu nemere wishe ababyeyi buriya mukobwa katene ngo nemeye ubwe niwishe umusaza rwamukanye na Bosco nemeye mukuru wawe nemeye ubwe nemeye
none ubwo uragira ngo umfashe iki shasura mwana umukobwa ukuntu nari nsigaye mukunda none ngo urashaka kwihorera ndagira ngo ngire inama ikuntu nabigenza none ubanza wasaze umva rero nkubwiza ukuri ikigaragara nuko iriya nshinzi y'umukobwa itigeze gukunda habe na gato aragira ngo akugire igikoresho yihorere kuri se na sekuru agaruza imitungo y'iwabo kanguka Chris urabona utari mu mutego Yes, Kieffa. Shiri mbawala na usikuwa ngusawa andulia. Nisha mbaga na hii. Okay. Daja nana. Shiri, nena buze ko musobanura. Kira gitipe kinyikundishaho kandi nge singikunda kandi urabizi. Hano afite umwanya wo gukina nawe. Harya ngo ukeneye kwihorera. Ibyo se kandi abikwiye. Ngaho gerageza. Gerageza. Catherine, n'ukuntu nagukundaga. Ariko nta kundi. Ugomba gupfa.